ko kantu gasubiremo gasubiremo neza abantu bakunda eh mvuze byinshi ariko iyo ryose ndibaza ko ndi kuvuga ko umuntu wari we wese uri kwisi igihe cyose ashaka gushaka igihe cyose yahitamo gushaka hari umuntu kwisi yego uri ahantu uriho kubwe utari accident utari ugupfa kwa kudaba ngo reka mfe kugenda mbyare reka mfe kugenda imyaka iragwiriye reka mfe kwemera uyu ntakundi reka mfe hari umuntu uhari ahubwo utegereje yuko weguka ukareka gucurika umutwe ukagira utya akavuga tuziko uziko hari uziko jacki sinajyaga nkubona ko ntajyaga nkubona Bayikaze mu izina rya Yesu Kristo wowe uri mu Rwanda ndagushimiye cyane ko ufunga iki kiganiro Imana iguhe umugisha wori mu bindi bihugu bitandukanye muri diaspora birumvikana ubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda ndagushimiye cyane kandi wakoze cyane kuba ufunga iki kiganiro ndakwizeza kuri giye kuryoherwa kuri kijumu mama muri kureba uyu mama afite ubutunzi bwinshi cyane wagize neza kubufunguye iki kiganiro kandi Imana iguhe umugisha by'umwihare udufite dufite akazi muri ibi cyangwa dufite icyifuzo cyo gushimira by'umwihariko abantu basharinga ibiganiro byivuga butumwa aho uri hose ku isi niba uzi kujya umara kureba ikiganiro ukagisharinga kuri WhatsApp he hose ngusaba uyu mugisha ndi kumwe n'uyu mama urabona ko ari kugira umutwe ati rwose nakigikiye Imana iguhe umugisha kudusharinga ibi biganiro kandi twizera neza ko mu makamba tuzagabana mu ijuru n'ibihembo nawe kuko washarinze ibiganiro byivuga butumwa nawe umwami azakwibuka kandi azakugirira neza mama yego zina kwakiriye umeze neza urakoze cyane ukuntu usa neza nago nakuyangana kutabivuga ndashimye cyane nukuri Imana iguhe umugisha cyane turakwakiye mu kiganiro cy'uyu munsi ni ikiganiro kidasanzwe ni ikiganiro cyuzuye impanuro cyuzuye amagambo meza wowe ukuri iki kiganiro nkwizeza ko nukirebuka kirangiza urunguka uko waba umeze kose uko waba uri kose waba uri umukristo waba utari umukristo uraza kunguka kuko ushobora no gusanga uhindukiriye Kristo kandi utajya kumwizera kubera ikiganiro tugiye gukora tuje abarundi mwese ndabahaye ikaze mwiriwe abashinga ntahe bakenyezi abafaso n'abigeme n'ugwaruka mwese muri komora kuri ikiganiro cacu cy'uyu munsi mani bahezagire kandi umpezagire w'Imana gose niho ndabasabiye tugira abarundi benshi bakurikira ibiganiro byacu n'abanyarwanda ishuti zacu zakadasaba wariyemeje rwose ikaze cyane yego hanyuma mbere yuko dutangira reka tubanze dusenge n'abadukurikiye niba ufite telefone niba uri kurebera kuri computer cha bugufi mu mutima dusengane na mama hanyuma tutangira ikiganiro mana yacu turagushimiye ko uri umubyeyi mwiza nkuko Dominika Senze turagushimira ko uri Imana ya twese uri Imana ya hose uri Imana ya bose izina ryawe rihabwa icyubahiro data tugiye kuganira ikiganiro gishobora kuba kitari bugere kuri bose mu buryo bifuza ariko turakwinginze ngo ijwi ryawe ryongorera rya rindi ribasha kumenya icyifuzo cya buri muntu abari ryukoresha turakwinginze ngo ugere kuri buri muntu wese ikiganiro kireba kandi tuzi ko kitureba twese ko uko kiriwe kimeze uko ariko kose turishuwa yuko kiri bugere ucyumva wese ashobora no kukibwira mugenzi we rero turatura ko amatwi afunguka hakaboneka amatsiko atuma abantu babasha kumva kandi hakaboneka n'ubuntu bwawe bubasha kubasobanurira icyo turimo kuvuga dushobora kuza kukivuga mu ntege nke z'abantu dushobora kuza kubisharinga uko bidashyitse turakwinginze mwuka we rusobanura ibirenze ibyo dusobanura sobanurira abantu mwami basobanukirwe icyo ushaka n'icyo ushaka muri iki gihe mwami abantu benshi basobanukiwe cyangwa se bishizemo cyane ibintu by'ama YouTube by'ama channels n'ibintu bishaka amafaranga twirukanye umwuka w'amafaranga mu izina rya Yesu turabizi rwose yuko mwami twakwifuza guhirwa twakwifuza icyatuma tuyabona tukagera ku isi ariko ntabwo ari cyo kitumotiva turashaka ko abantu bakumenya turashaka ko abantu babohoka turashaka imiryango ibaho turashaka ko habaho ubuzima ikintu cyose gitandukanye nicyo ntikikatugere mu mitima
mu izina rya Yesu Kristo ibi turimo kubikora ku bwawe Yesu wiyunze natwe ukaduha umurimo wo gukungana abandi iki nicyo turimo gukora ngaho humugisha abavuga nabumva ku bw'impamvu zawe mu izina rya Yesu Kristo amen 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 wofunga iki kiganiro Imana ihumugisha kandi ndagusaba ngo kire gukirangize kuko uraza kunguka ibintu byinshi byinshi ntabona uko ngusobanurira urimo uragikurikira kuri television ya Gikristo yitwa IRERE TV ndetse na Sinai TV aho hose aho ujya hose uracyumva neza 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 cyane kandi ndakwinginze numara gufasha gusiga igitekerezo hasi kugira ngo tuze kumenya uko utabyaza kugenda hanyuma maze no kugisharinga mama tukwaye kaze nanone rero urakoze cyane isi yose biragukurikira nta kibazo rwose abantu bose barakukureba isi yose ubu ngubu iri kureba umumama usa neza urabyumva ute biraryoshe nizere ko babona ko nsa neza koko rwose rwose ndabibavugiye niba mutari kubireba kandi niba muri kubireba mubishyire hasi rwose bashyireho ko nsa neza cyane ntibamfushe ubusa irabari sawa yego hanyuma reka duha amahirwe umuntu ukubonye bwa mbere yego arabakuzi tukakuzi umubyeyi wacu kitugira inama ariko ntashobora kubona atari ku umubyeyi wasa n'umuntu twiganye asa n'umuntu nahuye nawe ariko ivuza amazina biroroha cyane akasobanukirwa yego yego nitwa Jackie M Nirere ni ukuvuga M ihagarariye mu Kabaramba n'izina ryanjye bwite bakomaze kwimariya nimariye na Nirere urabyumva nawe nahise mba Jackie murira muri Inirere biryoshye bityo hanyuma mfite abana bane amaze imyaka 11 nubatse urugo subwo si ibyo nsengera muri Restoration Church imasoro nkora umurimo w'ubujyanama mu miryango ufite ubunararibonye ku kintu kijyanye n'imiryango niyo mpamvu ibintu tugiye kuvuga n'ubundi ntabwo tujya kure yaho ngaho isugira ngo mfite inararibonye imyaka uyu mwavuze ugira ngo ni mike ntabwo mfite inararibonye ahubwo ndankunda umuryango kandi nahamagariwe umuryango n'ubuzima n'utwo twaka dukeya nyine numva mbishaka umuntu umaze itanu waravuga ko avazinga nawe arabizi kare duke cyane hanyuma mama tukira aho ngaho ujye wibuka umunsi wafashe icyemezo cyo kuvuga ngo nakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza ntangiye urugendo kandi wemezanya n'umutima wawe ngo ibyo nari ndimo ndabiretse nkurikiye Kristo ujye wibuka umunsi wari umeze gute uwo munsi rero hari n'abaje arambwira ati hari igihe mbona ari filimi iyo mbyibutse ko byagenze njye urumva ntago biri sinzi ko ni nka filime anyway ni nk'uko bivuze ati ni nka filime njyewe nakirijwe mfite imyaka 5 so urumva maze imyaka myinshi cyane muri ubu buzima bw'agakiza imyaka 5 rero ni filime kuko njya mbibwira abantu ko umuntu wambwirije nari kagufi cyane ukurikije uko ndeshya ugomba kwibaza mfite imyaka 5 ko nareshyaga so yarankanze arambaza ngo Yesu uramuzi ndamubwira nti oya ati uramwanga ntashwe ati pfuka mu mwakire nkubita amavi hasi nyina nitabara ariko nitabara umupasiteri witwa Ntayomba wo muri Healing Center nuko nakiriye agakiza ariko guhera uwo munsi ubwo ni ukuvuga ngo njye napfukamye ntazi ibyo ari byo biba birarangiye ariko akirangiza kunsengera uburyo yabikoze ntabwo njye mbisobanukirwa gusa ngira ngo Imana yakoranye nawe hari connection ye n'Imana bajyaga babaga mu masengesho ngo yitwa ngo na ya croisade bo bayitaga ngo na ya Getsman noneho bayavuyemo nibanza yarayandoshyemo yose so tuvuyemo aho ngaho narebaga ijuru rikanganiriza nareba inyenyeri nkumva icyo rivuga ndacyumva nareba ibicu imvura igiye kugwa nkumva ndabyumva mbese ntangira gusobanurirwa n'Imana ubwayo ibi bintu by'Imana no kumva Imana no kubana n'Imana so ni ibintu ntakubwira ibyo ari byo ariko biryoshye ku buryo ntago nicuza kuba naramenye Imana cyangwa se naragiriwe umugisha wo kwakira Yesu turaje tuhagera utubwire niba hari amazu n'aya mitungo bayabwira ngo kwa Yesu biranagana tubwire niba nawe warasanze binagana hanyuma ujye wibuka umunsi buracya ujya kubatezwa yego uwo munsi ari nka nijoro ejo ariho gahunda yo kujya mu mazi ugiye kubatizwa yego warasinziriye hari umuntu nabibwiye namubaje arambwira ati ngiye kuko nari nzi koga ngize nta birenze raje ko nari ndi hafi y'amazi ntabwo byari ariko naraye ntabwo narasinziriye ariko nari mfite amatsiko
y'ukuntu biri bugende nari ntegereje ko nimva mu mazi ndi bubona umwuka wera aza nk'inuma mbese jyewe numvaga ko kwakundi byagendekeye Yesu muri filime tujya tubibona muri za filime tujya tubona ariko jye nari ntarabona filime na televiziyo anyway ariko all of course nari ayo makuru abantu baba bayavuga bayabwiriza n'ibiki byose noneho rero numvaga ko byanze bikunze hari ikintu kiri bubi eh ariko cyaranabaye by the way cyaranabaye kuko ndabatizwa nari ikintu nari niteguye cyane no guhindura izina mvaga nshaka kwitwa izina nahawe n'Imana kirihe hari amakuru arufite ko hari izina umuntu ahita agira ritari iryo asanganywe oya nari mfite amazina iyo bagiye batoragura banyita ariko noneho nkumva njyewe noneho ninza kubatizwa kuko nategereje kuzuza imyaka 12 ngo batizwe niranzekeje ngo bagiye batoragura eh hari ukuntu amazina bagenda bayatoragura sinzi niba ubizi Dominika izina agenda bayatoragura kubera umuntu bakunda kubera uwo babonye nanjye nshobora kuvuga iyo batoraguye bakayakwita rero nukajya uvuga uti njyewe ndaza kubatizwa ndaza kwitwa ndaza kugira izina so iryo zina rero numva ndaza kurigira ndanaribatizwa uwo munsi hanyuma koko mbatizwa numva nshaka ko ijuru rikinguka nkaribona ariko mu by'ukuri naranaribonye nabonye ibintu byinshi mbatizwa mu mazi ariko mbatizwa no mu mwuka numva ndasobanukiwe mu bwana bwanjye numva hariho guhoberana cyangwa gukakirana n'Imana mu buryo budasanzwe ku buryo ntabisobanurira umuntu wari wese ariko jyewe n'amagufwa yanjye n'imishokoro n'amaraso yanjye birabyumva uwo munsi rero umaze kubatezwa agakiza ukamaze imyaka myinshi mu myaka 5 wungutse iki umuntu hari umuntu arabantu badufite bakatarika ibintu by'abarokore by'Imana mwamuvuga ibyo bintu nibiki igize njuga z'abarokore bamuvuga ariko ushobora kumubwira uti burya kuhagera bitandukanye no kuba utarakira Kristo wungutse iki ni kiye cyiza kirimo cyakurura umuntu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza njyewe ku giti cyanjye icyo nungutse kugira dress nungutse kumenya aho ndi nungutse kumenya aho navuye nungutse no kumenya iyonjye nta kintu ntekereza kuri iyi si cyanezeza umuntu nko kumenya aho wavuye ukamenya aho uri ukamenya naho ujya ntekereza ko wari we wese yaba perezida yaba umwami yaba umuntu uwo ari we wese yaba impfubyi yaba umukene yaba umukire umuntu wese agize amahirwe yo kumenya mva he nkomoka he ndi hehe ndajya hehe nta kiza nk'icyo ibyo bintu rero nabimenye mu gakiza namenye ko ndi mwene Imana menya ko ndi hano muri mission ndi hano ku isi kugira ngo mbe umugisha ninkubona Dominique nkagusekera nkabona uramwenyuye akazi kanjye ka hano ku isi akazi kanjye ka hano ku isi mba numva ngakoze iyo ndeba indabyo nkazisukira amazi nkabona zirumva zirahumeka umwuka nanjye ndahumeka umwuka iyo atmosphere numva mfite impamvu yo kuba hano wanjye ku isi niba hari umwana w'impfubyi ngiri mu maro niba hari umukene mfashije niba hari n'umukire nsekeje bitari byoroshye mpita numva mfite akamaro kanjye hano ku isi kuhabyarira urubyaro kuha kuhabana n'undi muntu tukarema ubuzima bw'Imana hano ku isi tukabyarira urubyaro rw'uwa Imana noneho no kuba nzasubira kwa papa kwa data wa wundi wanzanye hano nzamusubiraho ndishuwa simbishidikanya nzasubirayo twongere tubane uko bizaba bimeze ariko kose ibyo ni ibintu ngira ngo nkunda kuganira n'abantu niyo nasanga ari ingagi ngo nanjye azahita mpinduramo akagage gatoya I will enjoy that nta kibazo mfite rwose ariko uwo nguwo mfite wanteyemo ibyiringiro iyo avuze ndumva ntabwo mubonera mu byanditswe byo muri Bibiliya gusa uyu munsi ndamwumva aravuga nkumva turavugana icyo kintu cyonyine ni umunezero udasanzwe kumva wiringiye Imana utumvise ku bandi bya bindi abantu bavuga ngo ni y'Abisirayeli yaba pasiteri njyewe kanguha urugero rutoya nagiye ahantu barimo gusenga agataho abantu mudukurikiye muri gufashwa cyangwa nagiye ahantu barimo gusenga barigisha nyine umuvuga butumwa rwose wakoraga ibitangaza muri Uganda njye aho nabaga noneho arasenga arangije aravuga ngo ijambo ry'Imana ravuga ngo turambike ibiganza ku barwayi nabo bazakira ndabyumva nkabangira data
kuva namumenya rwari gifu yivuje Nairobi yivuje mu Rwanda yivuje hano hose ahora hasi nta mbese simuza ari kandi nari umwana w'imyaka nk'umunani icyenda icumi se simbizi nimbivanga gutyo umenye ko ntazi n'igihe navukiye bitewe naho navukiye so mbese turamenya anniversaire yawe tugomba kuza hanyuma ngira ntya ndabyumva nzanirwa mufungiraho feri aho yararyamye ndabwira ni papa namenye neza ko Imana twemerera yuko turambika ibiganza ku barwayi nabo bagakira arambira ati rero mwana wanjye ati bari abagandureba ati buri abarambika abantu kwibiganza atari ko bafite n'utundi tuntu ati bakoresha gutya ati mukabona abantu bakize mukagira ngo nibitangaza ati n'asohora dufite uto twatsi Ndabwira no yano twatsi natwe mfite ariko bavuze ko ari ugusomera ijambo ukizera Imana ugasenga by the way nuko nabigenje arambira ngo ngaho upfa gupfa kubikora yino nk'umusaza nyene ati ngaho upfa kubikora ubu ngubu papa wanjye ntazi igifu burundu ni muzima n'umukozi w'Imana n'umuvuga butumwa rwose nta you know ubwo buzima rero nge ubwo ni kamwe mu bintu byinshi nkubwiye amen nabonye Imana mfite imyaka 11 Imana impamagara irambira ngo ugende utangire urusengero ndagenda njya munsi y'igiti mvuze ibintu bimeze nk'ibigoma kubera ko Imana numva ijwi ryayo ryambwiye ngo genda uvuze ingoma aho hantu nta rusengero rwari ruhari Imana irahamagara ariko icyo ndashatse kuvuga ni iki hari abantu barimo imyuka mibi y'abarangi imyuka mibi abarozwa amahembe n'ibiki n'ibiki bakajya babazana noneho uko babazana nyine bakabazana ngo mbasengere uke ko ndakana ndakana kazi ubutumwa kandi butarimo gukura cyane burya buba buri mutuntu twinshi by the way bakazana abo bantu nk'abasengera abarangi bakabavamo bavuze induru so Imana nabonye ikora ibyo ngibyo ntiwambwira ko you know so n'ubuzima kuri jyewe Imana ni papa iri rio turagendana ntabwo nabona ko mbigusobanurira abantu badukurikiye muvuge ngo amen aho muri mwayandika mwayivuga ntacyo bitwaye kuko turi gufashwa hanyuma ibibazo byose mbanje byari byo kugira ngo abantu bamenye umumama tujye kuganira nawe ko kuba muri Kristo ntabwo ari ibintu byamugwiririye n'ahantu afite ubuhamya bukomeye kandi uwo Kristo agiye kutubwira aramufite hari uko yamubonye namugusangiza uraza kumva ari ibintu biri genuine ibintu biri nyabyo hanyuma mama Jackie mbere yuko ubu umumama ubu umubyeyi wabanje ku mwana muto umukobwa w'inkumi urakura urashyingirwa iyo umuntu ari umukobwa hari inzozi abafite z'urugo yifuza kuzagira yego zari zimeze tuba umva warazishyikiriye warazigezeho inzozi zari zimeze zite kugira ngo dufashe umukobwa udukurikiye ugiye kubaka bizaye no kutugeza ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi yego jyewe rero ibintu byanjye biratandukanye bitandukanye cyane hamwe n'ubwo buzima bwo kugira Yesu nk'umwami n'umukiza no kumukunda no kumwinjoyinga umuntu aba yarakuze afite ibikomere umuntu ni mugari uko abantu babivuga umuntu ni mugari uba ufite ibikomere ufite urutu twazwurukisha utwo dukomere twose nari mfite nashobora kujyamo nonaha twari twarandemye kuba umukobwa w'umukristo mwiza ariko w'umuhungu so naragahungu nge naragahungu agahungu keza gakaze kumva kabyumva neza cyane noneho rero kugira ngo nibuhamya burebure kugira ngo Imana izakwambure ipantaro mwisi y'umwuka ikwambike ijipo nyaje ikubwira iti uri umukobwa rwose guma wibera umukobwa wiyakire kuri umukobwa ukunda ubukobwa ni urugendo rutambanye ruto so aho rero natangiriye kugenda nsa n'ubivamo nyine nemera kuba umukobwa abantu arabizi ko nkunda abagore n'abakobwa cyane ni ibintu naze gusobanukirwa ko namaze igihe kinini niyanga ntaza agaciro kanjye aho nkamenye rero nkunda abagore n'abakobwa ku buryo udashobora kubyumva numva nabarwanira ishyaka uko bishoboka ariko kose kuko umwanzi ahera kure akwiye akwangisha uwuriwe akubwira rwose ko udakwiriye kandi byaterwaga na societe aho wakuriye umukobwa ni useless nta kintu amaze noneho twe twari twaravutse turi batatu bakurikirana papa akavuga ati ndacitse ndarangiye ubuse ko kubukobwa ubukobwa butatu nta gahungu ubumbaye je noneho rero jyewe ndema mu mutima wanjye yuko ngiye kuba gahungu ka papa ngatsinde rero papa ngiye kukubera gahungu
urumva ntabwo uzigera wicuza so mba gahungu mu ngeri zose ariko mu byukuri maze kumenya ko ndi umukobwa no kwakira ubwo bukobwa no kubyinjoyinga niki noneho ntangira gusigarana mutona bwa ni rero kwanza hari ibintu bajyaga bambwira ajyakangira ati wowe ntabwo uteye neza ntufite amataye ntabwo ufite inyuma y'inzu ntabwo biri sawa sawa bari bafite ibintu nk'ibyo bajyaga bambwira noneho rero jyewe nigira inama navuga rero umuhungu w'umunyarwanda wabandi kuzajya hano akajya kujya mbaza amataye ntazagura akajya mbaza inyuma y'inzu ntazajya kugura ibintu sinzabivamo nzishakira umuzungu so ntangira noneho kwikumva ko niba ari boyfriend agomba kuba ari umuzungu kuko umvaga ko ari utazareba ibyo numvaga ko kame azajya kunyakira yabyemeye kandi ntabwo azabimbaza kuko hari ukuntu muri mu buzima bwabo nabo ni kimwe nabo bamenya bateye neza n'abateye uko nguko isi yose burigirasa ariko nibura iyo yakwemeye yumva yakunakudefanda ukuntu hari utuntu narinzi twabo noneho rero ndavuga nti nibyo nuko nguko aho ngaho ngomba kujya so ubwo urumva rero nagendaga ufite background zo kugenda nk'aba ngo urashaka kwibanira n'umuzungu utazakubaza ibyo bintu byose byarwaserera sinzi niyo kirere cyanjye urimo kucyumva uri n'umukirisitu noneho urumva umuhungu wakuzanaho zarenye zareshaka yabazwa nari uwo mukobwa uri aho ngaho mu kirere so n'ubutineja buraza noneho rwose juju ntago nabigusobanurira gende mbo ndabyumva abantu mudukurikiye muri kubyumva nkanjye cyangwa hanyuma biratugeza ku nsanganyamatsiko turi buze kuganiraho uko waba umukobwa witegura kuba umudamu cyangwa umugore mu rugo hanyuma ukaba umugore wubahisha Imana ijuru ryishimira mu rugo biraduhuza n'akantu kumojeho kubwiza bw'inyuma ku mukobwa mamaje kidufashe ubwiza bw'umukobwa bw'inyuma physically yego uhurira hehe no kuba ku rugo rwiza ubwiza bw'umukobwa bw'inyuma aho buhurira no kuba ku rugo ikintu cyambere nuko societe y'abahungu bagomba gutwara umukobwa baba bafite ibintu bareba 90% so 90% bijyanye n'igihugu bakomokamo biba bifite ibintu byaremenye bakavuga bati umukobwa n'ufite munda hato n'ufite amataye n'ufite francaise ibyumva n'useka gutya mu kanwa haba hagomba kuba hasa gutya mbese you know abantu bafite ibintu bateguye ubugande barabifite bajya bagira n'igihe cyo kugira beza uzagerageza urye yurebe bafite abakobwa umukobwa agomba kuba afite impfundiko zihagije niwe mwiza aba ari mwiza so waza hano ugasanga biratandukanye je ukubwira gutya nigeze kujya muri stage ahantu muri college bakambwira ngo ni njyewe mwiza bakajya bambwira ngo kuki wanya utari umwe kuki utagiye mu bamisi eh noneho bajya bambwira kuki utagiye mu bamisi nahita nibuka abamisi bacu ko baba hahita nibuka uko bimeze nari hari abantu b'inshuti twajyaga tuganira b'abasore noneho nkajya niremamo agatima nkavuga ariko rero ntimukajye mumbuza amahoro ni ukuri pe ndi mwiza noneho uwo musore ubu yabaye umugabo yari inshuti twaganiraga nyine akajya ambwira ati cyokoze ati mu by'ukuri bakoze nk'umurongo w'abeza kuva hano mu Rwanda ati kubw'ubuntu bw'Imana wakwisanga Tanzania ahereye hano i Kigali noneho rero ukajya kumva umuntu wo mu kindi gihugu aravuga ati kubera iki kandi ari serious ubona atigirisha so mu by'ukuri ubwiza bw'umuntu uba mu maso y'umurenga kandi mu by'ukuri ubwiza bw'inyuma bufite ko kucyo bumaze kubera ko abantu ariko babyumva ari ku mukobwa unyumva uwo ari wese namubwira ngo wakwigira mwiza bikaba byiza wakwigira mwiza bikaba byiza ubungubu Dominic ntubona ko atangiye umbwira ko ndi mwiza ndakubwiza ukuri ndabizi ko ndi mwiza ndi mwiza ntacyo wakora kugira ngo uhinde ndi mwiza nteye neza ndi umukobwa mwiza uzi kumenya ibyo nambara nkamenya ibinkwiriye nkamenya ibimbereye nkamenya ibingira mwiza nkabwira abantu ko ndi mwiza nkabakomvisinga ko ndi mwiza nabo bakabakomvisi nkiyemeza nkabemeza hanyuma nabo bakemera kandi ntago nabwira abakobwa ngo ubwiza bw'inyuma nibwo isi zose zifite uko zibwita ariko ubwawe bwite wabugira bwiza
uko waba uteye uko ariko kose ukaba mwiza ukemeza ukagendana n'umukobwa w'igisabo mu muhanda bakaguhitamo ko ari wowe mwiza kandi bamureba kubera ko wowe wemeye kuri mwiza ukitwara neza ukabyemera nawe physically bo ndavuga physically nabo ndimo kuvuga ngo wemere kuri mwiza uje uvuga ngo nukuri ngo nubwo ntafite amataya ariko ndi mwiza nukuvuga ngo ukungu kundi sinabihisemo sibintu nahindura niyo nabitekereza nkarira ntago nyuma y'umwaka byahinduka so ntago nanigirimba bazigusa erega ndi namwiza ndaburike niki mbura mu byukuri gishobora kundiza ko ntafite so mfite ibintu byose bifatika bikenewe muri societe ndimo noneho rero ukabigira byiza ukabikarabya ukabyambi ku mwenda ujyanye nawe you know ntarabimenya nari narakubititse Dominique jewe naje narebaga umukobwa wigira uko agenda ntajya ngenda uko agenda numva biri bucemo ntajya kubona nkajya numva numva ntago birimo gucamo nabona useka neza eh twa dufite abana tugendana baseka neza uyaseka nawe ukajyumva wamuze none ugasanga uri ntago uri ntabwo ari wowe waburiye mu bandi benshi wowe nyawe yawe none ho jewe kubera ko naratekereza vuge nari ko rero ubu ngubu ntago byoroshye nzajya ntambuka abantu bavuge ko ndi mubi so none ho rero umve nibi umuntu abaremejwe n'abantu ariko mu byukuri usi wahera ivuga ko ndi mubi koko ndi mwiza n'ukuri noneho nkafata aba bakobwa babiri beza abo ikigo kitwa kitakiza umwe nkamushyira undi nkamushyira nkabagenda hagati ni ibintu nari naramenyereye nkabagenda twatambuka batabakobwa beza baratambutse nanjye nkagenderamo so urumva nari narabagize nka envelope rero nabagize nka envelope bavuga nti bazajya bagira batya nanjye babihurizemo hamwe byose ariko naje kugira igihe cyo kugenda njyenyine ngenda ndi mwiza kandi abantu bakambwira ko ndi mwiza kandi batanabivuga compliment mfite cyangwa unyemeza ko ndi mwiza cyane n'ukuri Imana yemeza umuntu ko ari mwiza Imana yanyemeje ko ndi mwiza ku buryo niyo wavuga ko ndi mubi ntago nabyumva ntago amatwi yanjye yarapfuye ndi mwiza pe ndabihuza nuko muri iki gihe umukobwa ashobora kuba yiyumva ko atari mwiza yego ubwo no mu rusengero yego turavuga niyo yo yaba ari umukristo wa kirekisi akabanza akiyumvamo ko atari mwiza yaba bikura kuko yireba muri miruwari yaba bibwirwa n'abantu noneho ugasanga umutima we wagiye kure ko no kubaka urugo rwiza bidashoboka kuko atizigera abona umusore umwemera kubera uko ameze uko kwiyakira ko hari ikintu gikomeye abura yita ko cyazagira uruhare mu kubaka urugo bigatuma niya rugezemo biba impamvu yo kubaka urugo rutanejeje umutima we kuko yumva ko hari icyabuze yabuze kuva kera n'umugabo nawe bikabuko ngo niyo mpamvu natangiye kubaza ntese ubwiza bw'inyuma bw'umukobwa iki bifasha mu kubaka urugo rwiza ijuru ryishimira abana bakabiryoherwamo abana bakabyishimiramo uratubwiye uti ushobora kubaka ubwiza bwawe majaki ni ukuri pe ubwiza bw'umuntu arabwubaka ubwiza bw'umuntu arabwubaka kandi bitangirira mu myizerere buriya umuntu wese azi ko ari mwiza buriya umuntu wese arikunda ariko igiwa cyaratumye yemera ko ari mubi nibyo abantu bamubwiye nuvuga ngo ni ibikomere afite bihera mu miryango kandi Dominique reka nkubwize ukuri nge maze igihe nkore research nta muntu utafite ikintu azi ko ari kibi kuri we n'abahungu n'abagabo bafite ikintu bazi ko ari kibi kuri bo ahubwo bo bakagira kagafundi ukababwira ngo ariko ntacyo bitwaye mwe ntimwabura abagore noneho akumva ko we afite arakenewe akadefanda icyo kintu cye ariko burya nawe abakizi abagifite so twese dufite ibikomere by'ibintu twabwa ariko iyo bigeze ku mukobwa kubera imiterere yacu umukobwa niyo mpamvu bamugeranye n'ururabo iyo utavomereye rurapfa so mu miterere yacu dukeneye kubwirwa ibyiza ariko reba umwana kabaye akana karerwa iwabo cyangwa karerwa kwa mukase cyangwa karerwa mu miryango dore sosiyete irabitufasha gutya hirya no hino abantu bagenda baba bafite ibintu nk'ibyo bigenda bibabwira yuko batari beza yarabibwiwe arabibwirwa ndetse bongeraho bakavuga ngo uri kabi n'ikimenyimenyi sinzi kuzabona umugabo so iyo message ayakira gutyo vuga ati
none se koko nzabona umugabo noneho yagira amahirwe yabona umugabo umwihambira akamubwira ati uri mwiza akamutwara no kubyizera ntabyizere ahubwo nawe ubwa gahora convince ngo umugabo amubwira atari kubwo koko kubona ko mburi kingiki ubu ntago ubona ko ntari mwiza kugeza n'igihe ashobora kuzamukomvisinga cyangwa kuzamwemeza nawe kuko akajya agenda ashakisha abandi beza batari wa wundi kuko ubwe amuha message yuko adashyitse kandi nta muntu ushaka kubana n'umuntu udakwiriye so niyo message rero ndimo gutanga rimuvuga ngo wowe emera kuri mwiza ibikomere wa waragize ibyo byose ubibwire ngo sije wiremye Imana yande mvuga ko ndi mwiza kandi ubwiza bwanje ndabwa appreciate niko wikunde you know wikunde numara kwikunda nabandi bazagukunda ntago rero urugo rwo rushobora kuryoha na gato igihe cyose wo bwa utiryohenye ugomba kwiryohera wowe ubwawe ukikunda ukumva ko kuri mwiza ukiyakirwa ngo tariko baravuze ngo amagura arahengamye ukahereye ukavuga tariko nibi babyita ibitege cyangwa se babyite kuko ntago biri kuri wewe wenyine ufite utwi so dutoya ni ubwo wenda kankora ibyanjye ufite twiso dutoya ariko ndareba ndabona ntago umuntu wijisho rinini harareba ntareba ese ikituma nshobora kugera ubwo numva isi yacitse umugongo kubera utu twiso no kubera ikikoko hari ibintu ushaka ufite amenyo y'impengekerane nk'aya ngaya akavuga utoke mushaka kuzagira amafaranga nk'aya fixinga cyangwa nta nicyo bintwaye yewe ibintu byinshi bitugira babi ni ibiri muri twe imbere nitwe tubitera biri muri twe imbere barabidupakiriye turangije turabisigasira turabyikorera tubitwara mu nzu y'Imana nk'uko bivuga Imana ikavuga ko cya kuri mwiza ndagukunda mukobwa wanjye ukarira abantu babona warize bakagira ngo wumatanye n'Imana naho uri murasa n'uvuga ngo ariko se koko ibyo nibyo nta kibazo urankunda ariko nkunda wenyine abandi bose ntago babireba niyo mpamvu uzumva amagambo menshi avugwa n'abantu b'Imana ngo njyewe mpfa kuba mfite Imana ibindi ntibindeba no Imana nibyo ifite umwanyizi ariko naba bantu bakuye kuza bakagira icyo bavuga ukabaho ugahembuka ukambara imyenda ikubereye ukamenya ibyo wambara bijyanye nawe you know ukabaho uko kuba hari umukobwa niwe turi kuvuga uyu munsi turi kuvuga ku bakobwa turi kuganira no mama uko kuba umukobwa hari uko yiyumva ko hari icyuho afite cyuwo yakagombye kuba ari we isi ivuga ngo wagombye kumeze gutya bigira ruhare ki mu kubura amahoro mu rugo rw'abashakanye urabyumva niba buri munsi aho ravuga ati ntabwo nshitse aza hari nabarenga imbibi agatangira kureba baje mu gitaramo muri party abati buri umugabo wanjye arareba bariye ati buriya you know akajeje genda nigereranya kana kubwira ati ko se ati sheri ati buriya ubona naka ndutubwiza ubwo urugo yatangiye kurwica arimo arabwira umugabo abandi bantu agomba kureba atangiye gutanga ibindi byerekezo kuba umugabo ashobora kumubwira ati uri mwiza sheri akavuga ati ntukambeshye kuba ashobora no kumva ko ni waba hanze kuko turabizi twese ko tugenda tuvuka ku bantu ba data nabo base niki ntaga Imana ikifata ibumba ngo ibumbe ngo noneho tuvuge ngo wowe yakubumbye itya nawe kubimba itya ashyizemo ibintu bya nkunzi oya yabumbye rimwe rizima tugenda tworoka tuva ku bantu byaye noneho ugasanga ugize rejection y'umuryango wawe uritera urigereranya n'iyindi miryango yabiteye neza uri mu ryino harimo ububihe bwinshi buterwa na Satani ndagira ngo mbibutse ko Satani nta kindi cyamuzanye yazanywe no kwiba no kwica no kurimbura iyo amaze kukugeramo akakwiba ukuri kuri we akagutwara agatangira kukubwira yuko udashyitse yuko udakwiriye yuko utabereye mu rugo rwawe utangira kuba usa n'umuntu uhengame none icyo akora gikurikira gita kwica kugira ati wowe nturiho nta nubwo uzigera unezerwa umugabo nubwo akubwira ibintu wowe rwose nta nubwo you know aka ukaba ku isi udahari ukaba mu rugo rwawe nawe udahari ukaba mu bandi uhengetse ukajya muri bride show n'ahandi bahurira utariho you know kandi umugabo wese akenera umugore uvuye y'abantu bakavuga bati wow so ubwonko bwawe ntibuzasohoka ngo bavuge ko hari icyo utekereza imirimo wagakoze ngo upiganirwe amasoko ukore ntuzabikora kuko ufite complex ibintu wa impano zawe wakaririmbye wakavuyeyo ntago biri buveye kuko ntushaka kugaragara kuri pulpit uravuga uti ni nasama barabibona ni nsohoka barabireba so hari ibintu byinshi umwanzi yica iyo amaze kukwica nta kindi aba ari ready azakurimbura
So icyo rero nicyo Yesu cyamuzanye ngo ati ngiye rero ndaje ngo nguhe ubugingo kandi sindi buguhe udukeya ndaguha bwinshi buri busesekere ku mubiri wawe ukumva iyo beauty ubwo bwiza bukinjira mutima wawe impano zawe zikavayo bugakomeza bukagera mbese ibice byose bikugize ku buryo abantu bavuga batari ku mana yanjye ibi nibitangaza uzikuri ya muntu watangiye kiriya kintu atagira amaboko n'amaguru ntibishobo nyiri kiriya kintu ntagira amaboko n'amaguru ye izo mbaraga yazikuye he yazikuye mu kumenya ko ubuzima butarangiriye ku maboko n'amaguru hari umuntu ushobora kubona uruguryo uri kuvuga confidence uri kubivugana yego aho gatari ku ibintu hari abantu byagenewe n'abantu bitagenewe yego yakwikurura kubera ko hari yo spirit yo kumva ko hari ikintabura aho gate aha mama aja kinavuge nyine nuko nyine nuko nyine ubwo se nange uyu muntu niki abura wamubwira uti impamvu rugutekereza uko nuko hari ikingi cyubura muri wowe ukwiye kucyubaka hanyuma ukamera nk'ukomeze umva mu byukuri nta nubwo mbahamagarira kumera ukomeze ndabahamagarira kumera uko babo Imana yabaremye bagire icyo kizere ikizere kugitaka ngo already nta handi byapfiriye umuntu yara satani yaramwishe you know yamwambuye uburenganzira bwe yamwambuye uburenganzira bwo bundi umukobwa yagombye kuba ariho afite ikizere cy'ubuzima habe nubwo yabamaze kubengwa n'abahungu batanu batandatu barindwi haracyari ikizere cy'ubuzima harundi muhungu uzaza akamubwira ati ntusanzwe ni wowe wenyine numva cyane njyewe papa wanjye abonye umugabo wanjye yaravuze ati ampaye nka data yari ikanze pe ariko noneho mubajije icyo yikimukanze nsanga ntabwo expectingaga ko nzagira umugabo mwiza ugaragara nyine yaravugaga ati mva yampaga inama z'ukuntu nabigenza wakwiga wagira gutya kwabuza n'umugabo urumva you know mbese yumvaga yashakira amahirwe mu bindi yashakiraga amahirwe mu bindi ariko mu by'ukuri akavuga ati nazazaza n'umuzungu niwe wenyine wabasha kwitwikira ibi ndeba urumva yari afite ukuntu abibona abonye umugabo wanjye arikanga so Imana ntireba nk'uko abantu bareba ndagira ngo nkubwire ngo abagore uzagenda ujye mu mujyi wa Kigali uhagarare cyangwa igihe tuzatwatumiye nka kapozi urebe ujye urebe utari kuyu mugabo n'uyu mugore ubu barasa barakwiranye bizagutangaza kuko baramutse baguhaye uburenganzira bwo gukora bakwiranye wakora ibinyuranye wajya ureba umugore w'ikizungereza n'ugafata umugabo hano ukabahuza kandi bitazagira aho bihurira ariko ukabona umugabo uteye ubwoba gutyo ukajya kubona ukabona yifitiye akagore nyine kameze kari aho ngaho ukabavuga utari kose ubu nk'aka yagakundiye ibyo ni ibyawe aho ngaho Imana ntigeze y'amaso beauty iyo bavuga bariya abantu iyo barimo gutoranya abantu b'ubwiza ntabwo batoranya appearance gusa batoranya uko umuntu asa bagatoranya uko atekereza sinzi niba mwarabikurikiranye bagatoranya indangagaciro ze so ni ukuvuga ngo ubwiza ni iki ubwiza muri rusange ni uko nsa inyuma nuko ntekereza n'indangagaciro nahaye ubuzima bwanjye bikagenda bigakora package ya beauty bigakora ikintu cyuzuye cy'ubwiza so ni ukuvuga ngo umuntu rero aya maso mato yayahindura manini hari abagore b'inshuti zanjye ushobora kubwira ko ndi mubi bakagukubita kuko bazi ko baravuga ati Jackie mva habaho so kubera iki bumva batyo ni uko ubwo bwiza bw'Imana bwazanye ubwiza you know nishatsemo ndagira ngo ubwire ngo ubwiza bw'Imana tuvuga n'aya mavuta y'Imana ujya yumva ntabwo ari ibintu Imana iterura ngo ikoroheho gutya wowe uriyakira ugakunda uriwe uko Imana yabikugejejeho bimeze hanyuma warangiza ukazamura muri wowe gushaka uriwe imbere maze iki nzakora iki ku isi namara iki ku isi nzasiga iki ku isi noneho warangiza ukagira n'indangagaciro zikuranga umukobwa mwiza nk'uko wabivuze ugenewe ijuru umukobwa mwiza ugomba kuba hano ku isi akagira urugo rwiza akagira akwiye kuba meza uwo mukobwa akwiye kuba afite ibiki ibyo bintu nawe ugaharanira kubigira ukavuga uti kuki ntashobora kuba umukobwa abantu bifuza kuba hafi ye ibyo bintu byose iyo wabigize nta mukobwa usa nuwo ukutumvikana mu ngo
Satani abikoresha nk'intwaro kubera ko azi neza ko mu rugo niho havuka abami, niho havuka abaperezida, niho havuka abantu bakomeye, niho havuka abashumba b'amatorero, niho havuka abapotre bashobora gufasha abantu mu buryo bw'umwuka, niyo mpamvu umuryango awurwanya. Uyu munsi nicyo kintu twavuzeho. Hari ijambo rikunda kuvugwa muri sosiyete, abantu benshi bakunda kuvugaho ngo umuntu ngo agiruwe. Umuntu ngo afite nguwe ngo Imana yamuremeye ngo nta muntu ukwiye kwiheba. Yego. Iyo statement uri umubyeyi niyo yanditse hehe, yaje gute, ukuri kwayo nukuhe? Ntekereza ko ukuri kwayo ari imyizerere. Nge niko ntekereza. Ariko urumva kumva ko umuntu afituwe kwisumwe. Ubwivuze gutyo niko mbyumva. So ntabwo nge mbyumva nk'ukuri kose, ariko mbyumva nk'ukuri kw'imyizerere. Noneho nkahita njya kuri kundi noneho. Kuko undi watakaje ibyiringiro bimubwira ati ntugire ikibazo, buri wese afite uwe. Erega ni nabyo bifite ibyari bifite icyo bivuze. Bifite icyo bivuze mu myizerere, koko niwe batongeyeho umwe, njyewe ndi kumwe nabo. Batongeyeho umwe, ndi kumwe nabo. Bavuze ati buri muntu wese afite uwe umwe ku isi, aho ngaho ntabwo wenda najyayo cyane. Ariko bavuze ngo buri wese afite uwe, ndabyemera. Ndabyemera kuko nta nubwo ari uwe upfuye kuboneka. Nuwe mwiza, nuwe umukwiriye. Uwe umukwiriye. Nuvuga ngo nta muntu hano ku isi udafite umugore we cyangwa umugabo we. Abantu bahusha intego, abantu batwara abatari ababo, haba ibintu bitandukanye, iryo bisikana ribaho rwose, ndetse habaho n'ibyagura bizi. Umuntu agashaka ejo agapfusha, yapfusha undi se aba yamukuye hese. Ni ukuvuga ngo Imana ifite abantu bahagije hano ku isi ku buryo udashobora kubura uwo muhuza. Yego. Ntabwo ushobora kubura uwo ufite ibyo akeneye muri wowe, nawe ufite ibyo ukeneye muri we. Habe nubwo utabibona byose, ariko hari iby'ingenzi Dominique akeneye, Chris adakeneye. Yego. So hari umuntu rero hari ufite ibya Dominique, hari n'ufite ibya Chris. Kandi uwo muntu ashobora kuba umwe cyangwa akaba babiri. Ntabwo tuzi ibyo Imana yagennye ku isi, kuko hari abantu bahuje ibintu. Uyu munsi hari abantu bashaka ejo agapfusha umugore, Imana ikaba yaramuhishiye undi muntu ufite bene ibyo bintu ahantu. Ibyo ni ibanga ry'Imana, nta nubwo twebwe ari ibyacu kumenya. Ariko icyo tugomba kumenya ni uko uwo ari we wese uri ku isi, igihe cyose abihisemo ashaka ko hari undi babana, hari umuntu uhari kubwe, arahari. Ako kantu gasubiremo. Gasubiremo neza abantu bakunda. Mvuze byinshi ariko iyo ryose ndibaza ko ndi kuvuga ko umuntu uwo ari we wese uri ku isi, igihe cyose ashaka gushaka, igihe cyose yahitamo gushaka, hari umuntu ku isi. Uri ahantu, uriho kubwe. Utari aksida, utari ugupfa kwa kundi bavuga ngo reka mpfe kugenda mbyare, reka mpfe kugenda imyaka iragwiriye, reka mpfe kwemera uyu ntakundi, reka mpfe hari umuntu uhari, ahubwo utegereje yuko weguka ukareka gucurika umutwe ukagira utya akavuga tuzi ko uziko hari. Ziko jaki sinajyaga nkubona, ko ntajyaga nkubona. So hari ibintu byinshi, hari n'igihe ubu umeze gutya nawe ushaka acuritse umutwe. Erega ubu nuko tuvuga abakobwa, ariko hari n'abahungu nabo bari bacuritse imitwe, nabo bacuritse imitwe ahantu. So ariko igihe cy'Imana ntikererwa, ntinazinduka. Buri muntu afite umurongo we. Abantu benshi bajya usanga bavuga kubera iki se niba bimeze gutyo, kuki natinze nk'abafite imyaka 40, ko hari ashatse afite 25 akaba agejeje 40 atarabyara. Buri muntu afite umurongo w'ubuzima bwe. Aho kwibaza ngo kuki jyewe bimbaye, kuki jyewe, mbwira abantu iyo uvuga ngo kuki jyewe, ugira ngo natwe tuze tujyane nawe mu kibazo cyawe. Tuzajya tujyana mu bibazo n'ubwo ngo kuki njyewe nabyara, no natwe tuze twe kubyara, kuki njyewe nagize, kuki njyewe. Dufite buri muntu umurongo w'ubuzima bwe, kandi twese waguhamagara wavuga ibyiza Imana yakoze, ukavuga n'ibigushengura umutima,
ahwigiza ikaguhumuriza buri umuntu agira urugendo rwe ahuri nakubwira ngo uvuge ngo eh myaka 40 narageze ariko 41 nzarongorwa ariko ndacyafite ibyiringiro mfite you know uko kugurumana nuko gushyuha nuko kwifuza nuko kurore ubwoba bwishye tunabuterwa n'abatuzengurutse ntabwo ari twebwe ubwacu so twisubizeho amaso tuvuge ngo ari kugiwe ni imana yanjye habwe imana yandimye kubabara gusa imana ifite ibyiza byanjye ibyo nibyo nakira wongera ubeho unaseka abantu bakubone unavuga abantu babone ko hari uza n'ubuzima ubeho urumura kare iminsi yawe yose kubera ku bibazo bya wajya ngo ni wewe nyine ubakuye warashiririye ngo warashiririye warabakaye urumura kare naze ninde muntu ukeneye umugore w'umura kare hano ntawe so ujya mu mwanya wawe ubu ugomba kubawe wihinge mu bwo buzima abantu twese hano turi ihinga hari gihe byanga hari gihe byanga kuri yise ntabwo ari joke umva bimwe byo batubwiraga kera ngo ngwino kwa Yesu ngo byose ni biranagana wanabivuze kare ngo biranagana ngo wasanze binagana biteze ntabwo bishoboka hari ibyo ureba ukajya ubwira uti ndabona muhiye cyane kuko utabasha kubigeraho hari n'ibyo ureba hari nako imana igira ikakujugunyirayo hari n'ibyiringiro byawe ugira uri kizunguza amaboko ukabona ukubiseho you know ariko hagati aho ngaho bibiliya iravuga ngo twishime kandi twongere twishimire mu mana yacu tuvuge ngo mana ndanyuzwe nubwo bimeze gutya ndi mu gihugu gifite amahoro nubwo bimeze bitya mfite abantu bansuhuza nubwo bimeze bitya uyu munsi sindi mu bitaro sindi no mumva nubwo bimeze bitya haracyari ibyiringiro ejo hari umunsi wanjye you know tubeho nta muntu wakwishimira kubana n'umuntu utariho hari umumama twigeze kuganira tugenda tugana ku musozo hari umumama twigeze kuganira aduha ubuhamya bugufi y'ukuntu nawe yiyumvaga nk'uko twatangiye tuvuga ko hari ikintu abuze aranakitubwira ngira ngo tukivuze nta kibazo kuko arakituganije ati nariraburaga cyane ariko isi yararemye ko umukobwa mwiza wese ari uw'inzobe byageze ku rwego rw'uko nyine ntangira gushaka ya mavuta ahindura uruhu aramutwika arongera ayaretse ntiyagarura ukwirabura kwe kwa mbere ariko birarangira asaba mu ruse n'umukristo asaba muri eglise ye ko bamushyira muri timu ya protocole kugira ngo akunde asirikira ajya agaragara byibura arebe ko hari uwabona ikiza cye avuga atari ko nari mfite ikintu abantu bavugaga ariko ntacyemera smile ati gusmiling kumwenyura kwanjye nicyo kintu Imana yari yansigiye cyiza gikomeye cyane yasikaga neza atari ko naciye nzira zose nsaba kujya muri protocole kugira ngo bakunde bandebe biranga njya muri korari nkahagarara ku murongo w'imbere kandi ntajwi rikaka mfite biranga n'ubundi ariko tubwira atari ko ukuntu Imana yaje kungira neza nkabona umugabo yaramutweretse twaratunguwe cyane navuze icyo kintu kugira ngo duse n'abafasha abana b'abakobwa bitegura kubaka ingo kuko urugo ni umushinga w'Imana ukwiye gutegurwa mbere baba ari abakristo bari mu rusengero bibaza icyo kintu biranyerekeza ku kibazo kivuga ngo none arakumva uyu munsi afite icyo kintu kimeze niba nakita igikomere niba nakita icyuho cyo kumva ko hari ikintu abuze kubaka urwego cyangwa urugendo rumugeza ku kumva ko yihagije kandi ari mwiza kandi ashoboye nawe afite icyo yamara kandi afite uwamukunda biroroshye urwo rugendo biroroshye kurukora kugira ngo yumve ko ngo birashoboka ese nabishoboka bishoboka bite bitwara igihe kingana iki kugira ngo nange ngire ko urwo rwego yego icyo iyo ni intambara y'ubuzima ni intambara y'ubuzima kuko ntago umuntu ufite imyaka 25 ufite message cyangwa ubutumwa cyangwa igikomere amaranye imyaka 25 gishobora gucira mu isaha imwe gusa nkuko yaguteza amatwi arabyumva narangiza niyemera abigira umukoro noneho avuga ati giye ubu ngubu dore ukuntu ugiye kubigenza so strategies namuha cyangwa se uburyo yabikoramo ntago bishoboka ko wibona neza ngo wikunde neza utirebe mu waguhanze so mu buryo buri simple as nothing wa idini ryose waba urimo ni ukumenya neza ko Imana niyo ukomokaho noneho ukumva urasa n'Imana buriya wamaze kumenya ko usa na so
biguha identity bituma wumva uriwe ikintu kinini cyane cyo kidutakaza nuko tuburabo turibo kuko ababyeyi batubyara bubgabo bagiye baduha ubutumwa twagutoraguye mu rubingo uruwo mu muferege ubona usa nande aha nga you know ugenda utakaza uriwe naho kwitoragura rero ngita kwitoragura n'ukwiyakuruka vuga utari kubundi nkomokaye yabindi nakubwiraga kare nkomoka kwa mana nsa n'Imana jewe ndi ishusho y'Imana so hano ku isi uwamara kumva neza yuko uhamanya kuko Imana yibwiye ko musa cyangwa ukabyemera ntabwire kiraho ifite ukuntu izana confirmation yo kukubwira kuri mwiza nayo niba mubizi bibiliya yose igizwe no kutubwira abo turibo uri mwiza mwana wanjye ndagukunda ndakwishimira biriya byose ni ukurema ishusho yawe cyo nibwira kukugira ni byiza si bibi biriya byose abarimo kurema ishusho yawe kugira ngo ugire identity wumve ufite aho ukomoka n'uburiwe noneho uwo mukobwa rero urimo kunyumva aramutse yiyumvise atyo ako gaciro kakakumva mu mana gutyo ibi bintu by'inyuma ni ibintu biri simple bikurikira icyo kintu birakurikira ariko iyi mbere hapfuye hago bishoboka umuntu wa mwamara umwaka urimo kubimubwira atarabyumva ariko iyi mbere hamaze kwirema mikizera kumva umuntu arasa n'Imana eh ndi mwene naka Imana yandemenye gutya eh ziko mfite akamaro ku isi uziko ntari ikintu cyapfuye kuba hano gusa ibyo bintu namara kubyumva umubiri we rwose uhita ushorerwa kurikira none y'intambara rwana ya buri munsi nizo message ziza zizanye bwa butumwa kuko buri muri w'imbere buhora buza ariko se ko kubgura byemera ye ndabyemera ko ndi mwiza ariko se ko kubgo wanjye ye nabi kora buryo no akagenda ahora ahinyuza umwanzi ahora ahinyuza umwanzi amubwira ubwiza bwe amubwira uwari we you know bishira vuba kuko abona nabandi ako kanya amatwi yarafunguka iyo utabyumva amatwi arapfa n'ukubwiye murarwana wambwira kuri mwiza ntavuge merci atabitewe n'ubuturage abitewe n'uko abyanze gusa ko atabyemeye ariko noneho iyo yabyemeye amatwi arafunguka Dominique yavuga ati mwiri waseka atubira nawe yabibonye you know urumva yuzi kunyu iyo amaze kwiyakereje ubundi kankwakana usikeje ubundi nagiye mu mugi bansu baransuka bankora umusatsi barusokoza neza noneho nibagirwa gapfuka munyu nzoka nagapfuka mu rwanda yambaye nari naje nshaka umuntu nkabona arasetse nundi namuca nkabona re nkagira ngo bose barareba ko ndi mwiza nyene navuye muri salo ndakeye na nagiye ndakwekwenuka ndisekera nyine nkajya numva nkajya mbona abantu bose bavuga ariko se abantu bose baappreciatinze ukuntu ibi bintu byose nza kumenya ko kari agapfuka mu rwanda ariko ninjoyinze atu navuga wow yino urumva imbere muri giye nasohotse numva ko byagenze neza kuburyo ntarimo no kwita kubindi ndimo kuburyo no so kwikunda ni ikintu umuntu yikorera adakorerwa nundi kandi iyo wagikoze abandi bakurikira nk'intamazi kurikiye umwe nacyo kiba kiri genuine ni nacyo kiba kiri ngombwa urumva nk'uwo mugore uvuze wazengurukaga mu rusengero kugira ngo yemerwe urumva icyo kintu ariko ninde wakwemera se muri yisi nyuma y'ubwiza bwawe ze kumuntu uze waba ari mwiza akakubwira ati uri mwiza uteye nk'igisabo nyuma yaho se nibaguterinda bakakunyanyagiza bakagupfusha ubusa ubwiza bwawe bugahinduka imyanda mu minota mike cyane so ubwiza se ni iki ubwiza ni wowe ni wowe ubwiza ni wowe ushobora kubyuka mu gitondo kavuga ati you know what ndi mwiza po karekana n'iyisi koko ariko uretse gupfa nabi koko abantu beza bari rusororo banganiye yeah you know ibyo bintu rwose kubitindaho no kubitesha umwanya no kubura icyo umuntu akora iyo wabuze kuko iyo umwanzi yakwishara kwica koko arakwica koko akanakurimbura ariko turababwira ubutumwa uyu munsi ngo muhembuke nimuveyo mwitoragure watawe n'amagambo watawe n'ibyo wumvise watawe na societe kwishura abanyeshuri bagenzi bawe barabikubwiye n'ibindi byinshi itoragure utangire wemeze ukora ibyo ugomba gukora usohoze icyatumye ure mwana ku isi n'ubu uri muri success uzababona bose baza bavangwa ariko twariganye I like iryo jambo witoragure niba aho watakaye reka dusoreze ku kibazo uyu munsi hari umumama ari mu rugo aguteza amatwi ateza amatwi ikiganiro afite umugabo we umubuza amahoro kubera ko hari icyo amubwira ko adafite yego ndabyumva rwose bigakurura amakimbirane mu rugo wenda ashobora no kugira ingaruka ku bana abwira umugore ati hari iki dafite wenda ntanabimubwire ariko akamugaye umugore akamenya ko hari icyo yiswe ko abuze yego
kandi atakibujije kubera ko ari kwateye uyu mugore wamufasha iki ibyo umugore nta gahunda yo gusenya afite ashaka kuva mu rugo ariko ntagamerewe neza arabanza ntagamerewe neza kubera ko bamucyurira uko imiterere ye uko ateye ndagira ngo mbwire uyu mugore ko igitero cyawe kidaturuka kuko uteye at least yakiri iyo message ntabwo igitero ufite mu rugo cyangwa intambara ufite mu rugo n'amakimirano ufite mu rugo aterwa n'uko uteye kuko iyo bikuteye ubiguhora ntaba yarakuteretse aho ngaho uteretse icyatumye amuzana cyataka yahageze cyangwa bazanye ari gutyo bimeze akibonye nyuma kucya kibonye nyuma yatewe hari ibindi bintu byabaye hari ibindi bintu byitambitse mu maso y'uwo mugabo hari ibindi bintu biri mu matwi y'uwo mugabo birimo kumubwira ariko mu byukuri imbere ya hose cyatumye mudetinga mugateretana mugakundana mukabana mukagera ubwo mugeze muri urwo rugo atarabona ko useka nabi atarabona ko uri kagufi atarabona ko wirabura atarabona ko uvuga nabi atara hanyuma uyu munsi akaba ari bwo abibona hari ikinjiye umwanzi yazanye urukungu hari ararubiba mu gihe dusinziri ya rutuno tujya tuba ariko ku ruhande rw'umugore okay ufite imana watabaza ndakugira inama zawe bwite kuko umugabo we ni uw'imana imana yanamuhindura anytime igihe udashaka kurekura urugo rwawe ariko ku ruhande rwawe umugabo mwemeze ko uri mwiza aba bantu bacu turabemeza umva uragenda ukambara ugasohoka akavuga kutaberewe noneho ataravuga dimutanga uvuge kuberewe kuko wowe iyo wamaze kwemera uremeza rega si wowe umbwiye ngo aravuga ngo urugo sinaruvamo yakitinge nk'utazaruvamo rero yakitinge nk'utazaruvamo ariko Domini uzi ko umugore agenda akajya hariya muri rwa rusengero rwanyu agahagarara neza akemeza abandi ko ntawe umuruta muri urwo rusengero kandi umugabo akabyemera natwe tukabyemera namwe mukabyemera so ni ukuvuga ngo nambaye neza uyu munsi ndasa neza ariko usigaye ubona ukuntu nsa neza aho kugira ngo uvuge ngo nambare neza sabibone ngire neza sabibone ndetse ukanabibwira inshuti zawe zigasubira zikambwira ngo ariko kuki ubabaza umugore wawe ariko koko wagiye ubwira umugore akamenya ko n'amakuru wayatanze va muri uwo mwanda noneho wowe wumva ubwiza bwawe ubwemeza umugabo wawe nurangiza ubwira imana ngo mana mwiru humura uriya mugabo arebe uburyo ndi mwiza unabisengera ubwira imana imana ibyira bishoboye nurangiza ujye mu bantu uryohe ube mwiza ugire n'utundi tuntu tugaragaza kuri mwiza icyo umugabo arimo kuvuga ni igiki ugitega amatwi niba ari ibyo utahindura imana irabihindura niba ari ibyo wahindura ubihindure kuko urabishoboye ariko cyane cyane akanwa kawe cyane cyane attitude ya uko witwara so hindura ibyo uvuga unahindure uko ubikora ku buryo umwemeza kuri mwiza noneho rero dore ikintu kiba iyo bwa bwiza bwo ku mubiri nubwo mu bitekerezo byahuye Domini waruziko abandi bantu bo hirya no hino baza bakemeza umugabo wawe kuri mwiza iyo umuntu wa mbere azaba atari ufite umugore ufite umugore mbega umugore wawe ukuntu ari mwiza bakavuga ubwiza bwawe iyo babaye batanu umugabo arisuganye tuvuga tuzi ko burya nkwiye kongera kwitegereza hari ibyo ntareba so kuki wariyemeje kuri mwiza umwemeza kuri mwiza wemeza n'abandi kuri mwiza ariko umubiri wiyitaho ari mu bitekerezo utekereza neza ugaragaza ibyo ukora n'icyo uri umuntu muzima uri umuntu ufite future arakureba akabona ufite avenue ariko se wowe urabyuka wiciraguraho uvuga yuko uri mubi nyine barabivuze none wabyutse mu gitondo business ntigenda ibintu byose byanze ibintu byose uraho muravuga ikibanza akabona nta kigenda nta hantu na hamwe ufite igitekerezo nta hantu na hamwe ugaragaza ubwiza so umugabo arabona uri mubi nyine kuko nta cyiza yari yahabwa nande compliment mu baturanye ngo bavuge batari ko ufite umugore w'igitangaza gerageza uko ushoboye wiremera amateka mashya Imana iragufasha ariko mu by'ukuri haguruka wiremera amateka mashya use neza uvuge neza ube umugisha ugira ingeso nziza nibitavugwa n'abakuru bizavugwa n'abana baze bahagarare kuri mu batanu wa mama w'inshuti yacu turamukunda kuko ubaha bombo ibyo bikugarurira ubwiza bwawe just try ugarura ubwiza bwawe exactly nshuti bavandimwe ntako ntagize nababarije
ibyo ntabashije nuko ubwo bitashobotse ariko nizera ko ikiganiro kibafashije kandi hari inama mukuyemo mama je afite ubutunzi bwinshi kubuvuga mu minota mike tuba dufite biragoye ariko ngira ngo ubutano twemerera tuzavuga noneho uburyo umubyeyi ufite abo bana b'abakobwa bakuru uruhare yagira mu kubageza kuri iyo step twe turimo kuvuga kuko ntegeza ko nababyeyi nabo bagira ariko bavandimwe mureke dusohoreza angaha hanyuma tubashimire mwebwe abo twabanye Imana ibaho umugisha cyane niba uri umubyeyi ufite umwana w'umukobwa hari cyo wungutse niba uri umwana w'umukobwa uri mu nzira zo gushinga urugo hari cyo wungutse niba kandi uri n'umugabo ufite umugore umuhoza ku nkeke umubuza amahoro ko hari icyabuze nizere ko hari cyo ukuyemo nakubajije ntako nagize hanyuma rero hari icyo ufite ku mutima ushobora kuvuga uti iki nuko utakimbajije ariko abantu nacyo bakimenye bagisikarane nokuri nubwo wa mugani wawe ni nka conclusion wenda natanga yatanzwe na Yesu yatanzwe na Yesu bamubajije batari kuse ubu dukora iki ni ikintu wari wavuze mbere uti umukobwa akagira akaba neza mu rugo utari ko kazaba no mwijuru ako kantu rero nakazirikanye koko ba mwijuru uko nakubwiye ngo nta kintu kiza nko kumenya yuvu kamenya aho urukamenya yuje hari ibintu bibiri Yesu yabwiye abantu bamubazaga iby'amategeko arahubwira ati reka mbabusaba yabiri yonyine mukunda imana n'umutima wanyu wose n'ubwenge bwanyu bwose n'itekerezo byanyu byose ati kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda aya utu tuntu tubiri umuntu wese unyumva uze kwicara utekereza uti nkunda imana n'umutima wanjye wose n'ubwenge bwanjye bwose n'itekerezo byanyu byose nakunda mugenzi wanjye nk'uko nikunda uyu mugore uyu mugabo umpereye no kuri gihe nakwiyanga ese nakwanga mugenzi wanjye ese hari uwo nashyira ku nkeke ntabwo bishoboka Ibi bintu bibiri tubisubireho nge numva tuzanabikorera ikiganiro gikomeye kuko mu byukuri twateshutse ku mana kugukunda imana kandi koko turatsinda ntitwakunda uwo tutazi so tumuyobewe natwe turiyoberwa noneho nitwabona uwo dukunda noneho ni ubwenge bwacu ntibwabukimukunda intekerezo zacu ziba ziri mu bindi ntago zigikunda imana tugeranye noneho kuri bagenzi bacu ntitwaba tugikundana ubwacu aho gusanga tuhahoze mugenzi wawe nkuko wikunda rwose wakunda ute nkuko wikunda turi muri ibyo kuryana biroroshye niba tutakunda imana tutazi iyo tuva tumeze nk'abantu bisano ku isi waramugenzi wawe ukagira uti nakora iki kugira ngo muryeho biriya nagira nke kugira ngo mukureho biriya turacengana turadufite uko mu rugo se urumva byagenda bite bishoboka so ndabinginze mu izina rya Yesu twongere tugaruke dukunde imana n'imitima yacu n'ubwenge bwacu n'intekerezo zacu kandi dutekereze kuri iki kintu dukunde bagenzi bacu nk'uko twikunda uwo mugore azagira agaciro n'umugabo azagira agaciro wa mukobwa uzumva ufite agaciro kuko nta kindi cyagukurutira gukunda imana no kwikunda cyangwa gukunda mugenzi wawe murakoze cyane mwese abo twabanye niba mwifuza ko mama Jack none hazatubwira kubijyanye n'inshingano z'umubyeyi ufite abo bana b'abakobwa agomba kugira uruhare mu kugira ngo bagere kuri urwo rugero rukwiriye rw'umukobwa witegura kubaka urugo ariko kandi akaba urugo ari umugore wubatse urugo rugana mu ijuru ijuru ryishimira murabyandika hasi muri comment nta kibazo arahari azatubwira mu mwanya muto abafite kubera akazi kenshi agira ariko tuzagerageza twongere twubake imiryango mama reka tugushimire murakoze cyane dukomeje gufashwa twajya kubona tukabona umunsi urageze undurake ariko reka tugushimire hanyuma niba hari icyo ufite ku mutima wabwira abantu bari badukurikiye hanyuma urahita unadusengera dusoze ngewe ubwo navuyemo hasigaye ni ukuri reka dusenge tuvuga byinshi ariko imana niyikorera ibirenze iby'umuntu yabwira abantu mana yacu tuje imbere y'amaso yawe tuzanye aba bakobwa twavugaga tuzanye imiryango twavugaga ibi bikomere aho byaturutse aho bishingiye ni wowe uhazi nsengeye umukobwa wese urimo kumva kino kiganiro n'uwo n'uzacyumva mu gihe runaka ndasenze mu izina rya Yesu ngo uyu muntu winjire wowe aho watakwinjira uwo muri igikomere cye umuhe kubabarira abamukomerekeje umuhe kurekura umuhe kubohora aba bantu bamubwiye uwo atari we bavuze byinshi adashoboye bamuteye kuba uwo atari we mana umushoboze kurekura aba bantu ndabingingiye mu izina rya Yesu kandi ningingiye aba bakobwa bari muri iyi miryango nabo ubashoboze kwibabarira mana ubahe gucika iyi mizerere bafite yabemeje ikabemeza igera naho
ababi bataba hangaha bari ahabubitse imitwe ndasenga ngo buburi imitwe ndasenga ngo bongere bikunde ndasenga ngo bongere bambare baberwe ndasenga ngo bongere bisiga amavuta bafate ndasenga ngo bongere babone abantu bari around bababwira ibyiza byabo ndasenga ngo mana ubatungure ubabwira ubwiza bwo bwo kubakunda dore waravuze mwami nicyo cyatumiza na Yesu hano ku isi ngo kugira ngo apfire umuntu niyaza kubwo umukobwa urimo kunyumva umwe wari wuzuka mupfira wari wuzuka mutabara rero kuko afite agaciro kangana gatyo ndakwinyinze yakongera kwiyumva nk'udafite umumaro mu izina rya Yesu yiyumve nk'ufite umumaro abo umukobwa w'umumaro yikunde ku mubiri yikunde mu ntekerezo yikunde mu mwuka abo umukobwa uzasiga uzasiga umurage hano ku isi ndamusengeye ngo umuhe kwitoragura nawe umutoragure umufashe umushyira ahantu agomba kuba arabagirane ahaguruke arabagirane mu izina rya Yesu guhera uyu munsi mutandukanyije n'ibinyoma byose by'umwanzi yakubeshye mu izina rya Yesu ndakuhamagarira kuza ukajya mu biganza by'umwami ukaryoherwa no kuba uri umukobwa w'Imana ukaryoherwa no kuba uri umukobwa w'umunyarwanda kazi cyangwa umurundi kazi aho uri hose ukaryoherwa no kuba uri umukobwa mwiza Imana yaremye ukinjira muri destiny yawe Imana nk'umugabo ukeneye mu izina rya Yesu abagabo barahari uwawe nawe turamuhamagaye mu izina rya Yesu kugira ngo ikintu cyose kimudindije nawe ibitumye yubika amaso yubura amaso mu izina rya Yesu igihe cyawe ntikirenge mu izina rya Yesu igituma mudindiriyo kubera karande kubera imyumvire kubera ibyo bavuze tugutandukanyije n'ibyitwa imyaku n'ibyitwa ibintu byose abantu bakunda kwiyitirira byose tubikuyeho mu izina rya Yesu tukugotesheje amaraso ya Yesu ongera urabagirane ubeho kandi ubesheho buzabyara mana turatura umuryango muzima turatura umuryango kubaha turatura umuryango w'umugisha mu isi ndetse no mu bwami bwawe mu izina rya Yesu Kristo amen amen mani bawe umugisha mwese abo twabanye kandi numara kureba iki kiganiro sharing n'abandi urabudufashije kwamamaza ubutumwa bwiza mu bo dusabira umugisha dutanga ikiganiro nawe urinjira muri uwo mubare tujye tugusabira umugisha kandi wizera umugisha arawakira ibyo ndabizi ko mu byizera Imana ibaho umugisha nawe mu biganiro byacu by'ubutaha shalom shalom shalom